babanze bashakire banyina ubuturo babaha amahoro ibindi byose bazabigeraho ubutunzi babaje gushakira hanze Kongo turyamye ku noro tujyanye ku nzahabo tujyanye ku biki izi imbaraga babirwa bazunguza hano baheka imizigo turi mu bintu bikomeye cyane numva ndasobanura iyo mutualite yindi ivutse ubuva ntayo nzizi kuko nta sinamenya n'izina ryayo n'imirimo yayo nshobora kuvuga mahoro kuko niyo dusanganwe aho tugeze uruhare rwa mbere n'Imana uruhare rwa kabiri nitwirwaneho nyamurenge turi umwe kandi uzitandukanya natwe hazaruha kuko twe nitwenda kuva mu mugambi wo kwirwanaho tuzirwanaho n'umunyamurenge uzaturwanya nawe tuzongera tumutorere hamwe na mu mbaraga zacyunge cyangwa nishi dufite tuzabatorera hamwe n'abaturwanya abasore bose banumva babaye bakajorite barimo nanje kumva kuko nabwira abantu bose bamaze kugirira ibibazo ya ruguru ngo dusubireyo twihete kandi dusige abantu tugende Imana izabidufashe mu tubona amateke dutahe Kongeye kuba ikaze nshuti bakunzi ba IITV 1 and Radio humwerere mwebwe mwese ku isi turabaramukije cyane kandi tubifuriza ibyiza byose humwerere mwebwe mwese uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa bacu badasanzwe aho tugiye kuganira byinshi bitandukanye ku bibazo n'ubundi biri iwacu ibyo ni ibiganiro tugenda tugarukaho kenshi na kenshi biragoye cyane kubisimbuka ngo abantu babe bakora n'ibindi byo ari byo byose ibi bibazo bikimeze gutya bwicanye bugikomeje muri ubu buryo ariko uno munsi rero tukaba tugiye kongera kubiganiraho tubibutsa ko abangaba arababashije kugira ibibazo cyabuze se barashwe kugeza kuri uno munsi bakaba bafite ubumuga batewe n'ubu bwicanye burimo gukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge tugiye kuganira nabo byinshi bitandukanye iki kiganiro tukibararikira cyane kiraza kugira umumaro ukomeye cyane kuko turabizi neza ko bafite amagambo menshi ashobora kutwubaka ndetse ashobora no kugira icyo ahindura muri bino bihe ndetse yewe n'undi wari wese utekereza kuri biriya bibazo araza kugira umuco wabyo reka tubasabe mutangire mutwibwira duhereye kuri mwene data hano yego murakoze cyane kubw'ikazi ryanyu jewe ndo munyamurenge banita rugazura ngira ngo nuko rugazura banita rugazura nzirimo Dominic imuhira ni hehe imuhira ni mu minembwe ya rugazura urakoze cyane kutwibwira reka dusabe na mugenzi wawe nawe atwibwire Nsawa murakoze namaze nanaje nitwangira ubambaza plaisir ndu munyamurenge mu rugo ni mugahohera mu minembwe imurenge aho niho navukiye niho nakuriye niho nigihe niho nashakiye niho nagenda sirwa murakoze murakoze kandi tunge kubaha ikaze cyane mu biganiro byacu reka duhere kuri rugazura wenda muncama ke cyane sibyo dushaka kugarukaho ukuntu byagenze ariko nanone bankuduha muncamake ukuntu byagenze uraswa nguko bisanzwe nibira bitero bigenda bitugabgaho na mayimayi na FARDC n'izindi nyeshamba zo mu bihugu bibanye nizo zazaga zidutera mu magwi wacu aho twari dutuye ku rubariro rwo hejuru marango aho bita mu gaseke ni naho nakomerekeye ni naho nari ntuye kuko baje badutera mu rugo twanga gutega amajosi twanga ko batemagura abana mbere yacu turabitanga naho niho twagiriye ibibazo byo gukomereka plaisir byarakenze gute papa murakoze uko byagenze ni ukoco kimwe n'uwacu intambara ni ya yindi muhora mwumvira kure abatahari ariko abahari bo barayizi nta kuyibasobanurira gusa nyinde tubivugira hano kugira ngo abatabizi nabo babimenye
niryatsembatsemba turimo nyine turimo dukorerwa ubwo kubw'abanyamurenge muri uwo mugambi mubi niwe wadusenye niwe watwice niwe watunyaze niwe wageze no kuntambwe yo kutumugaza ubwo twagagabaga ibitero turaswa nicyo rero nicyo cyatumye tumugara bavuga ko ngo ushobora kuba warashwe inshuro nyinshi cyabuza se n'umunsi nyiri bwite uraswa cyane noneho kuvuga ngo bigere naho ufata urugenzi rwo kuza kwivuza bati wasaga n'umuntu wapfuye uriya munsi wo byari byifashe gute munsi bakurasa wanyuma byari bimeze bite murakoze inshuro ndashweho n'inshi nyine ni zitatu ariko nyine inshuro ya nyuma niyo sa niyanzaje cyane kuko ubwo baraje bangeraho barahorereza ariko kubw'amahirwe nyine Imana irongera kandi yanzura yari intambara twari dutewe mu rugo nyine mu mago aho twari turi hariya mu rugo nyine mu gahwera abajenesi baradutera hari ku cumweru twari mu materaniro turi twinjiye kuko bisanzwe baradutera nicyo gihe twarashwe ariko nyine abacu basiga nyine ndi mighty basa n'abasubijwe inyuma nyine naduye kuko yari nishi bikorera n'izindi za kajurite ariko nyine je kuko nari nasigaye ndi mighty ubwo mayi nyine yaje kungeraho irahorereza ikora ibyo ishaka byose iranchekinga nayo isiga nyine napfuye ariko kubw'amahirwe nyine gihe kigeze Imana irongera kandi ngarurira umwuka ndongera ndahumeka nibwo nazanwe ku bitaro nyine kuko twazanwe nyine n'ubundi dusa n'intumbi ariko kubw'amahirwe tugeze kuri no ntambwe yo kuba twavuga ndetse data twanatambuka tukagenda aho dushaka kugera nubwo nyine harimo intege nkeya z'umubiri kubera nyine z'impavu dusobanuye zinagaragara nuko rero ntekereza nshobora kuba nabisobanura ubu nyine hariho intambara ya social media cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga usanga hari amagambo menshi ugasanga bamwe baravuze bati abasore ni mutabare abandi bavuga ngo none ugasanga niba ku rugero wowe ushobora kuvuga ngo ni mutabare mugenzi wawe muri kumwe nawe akavuga ngo se wowe watabaye wowe se kurambwira ngo ntabare wowe uri hehe ese iyi ntambara iri kuri media yo gukomeza kwitana ba mwana ati ni mutabare abandi ni mutabare ariko bigasa n'ibidafite nk'umwanzuro cyabuze se bidafite nk'umurongo ibi bintu iyo mubibonye ibibazo ari byinshi muri ubu buryo ababyeyi bari kwicwa bari kuba viole hanyuma ugasanga ino turi ko turagenda twitana ba mwana mubifata gute nk'abantu babashe kuba kuri iriya tele mubyakira mute mufata abo bantu gute akaje karemewe uwawe wakuye mu nda ufite uburenganzira bwo kumutwara icyo ushaka ko wumva mu gihe nabwo muri muhira ariko ino mwaje abana bahawe imyidagaduro uburenganzira bwo kwitwara uko bashaka ntibajya babwirwa aho ndi kuvuga nk'impanuro zisanzwe za hano mu muryango usanga abana nyine batinya no gukubitwa ngwino ni mu kizungu noneho kubijanye no gutabaraho ntiwabimukoza iriya kera ubwo intambara zabaga byabaga ngombwa kuko mwinjira mu nzu y'umuntu mukafata abasore bose bakasohoka bagafata intwaro bakayikirwanaho vuruwa lopa byanga byakunda ariko ino ntibikunda kubera kuko ni mahanga turi wabandi
nuwawe wakuye munda ntibishoboka ko wamusohora mu nzu ngube wamutegeka gutabara sikananswe umwana wundi ariko gahoro gahoro ndabona bizaruha bigakunda kuko nabo tumaze kugira hariya ntabwo twari tuzi ko tuzababona ariko Imana yagiye ibahereza umutima nishaka n'urukundo babyumva vuba abantu bose ntibazabumvira rimwe ariko nabo twizeye kuko namwe ino muzatinda mukabyumva kuko nta sinumva kuko mwaduterana ngo bigere ku ntambwe yo gushira gusa nyina makosa tubashinja nuko wenda muzaza kuza tugeze tugerereye ariko kandi turabagaya cyane turabona banenga bikunze wenda mwahindura iyo myitwarire kugira ngo wenda mube mwagira icyo mukora mu buryo bwo gutabara ubwoko murakoze rugazura hari cyo wabivugaho reka nongereho kubyo mwene data avuye kuvuga nje ndumva abasore umuntu agutabaza ngo ntabara nyabona ari n'umubyeyi wawe mugabo ariko ntumutabara ubusa n'ufatikanije n'abamwica rero buriya buhungu bugufi buriya bukongomani buriya buhungu bw'ubupfu rero n'ubuki buriya buturanye bwacu ngo karica mama wawe karica mushiki wawe karica barumuna bawe karica so yamunyazi nkaramutwikira inzu karamukurikirana naho yahungiye ariko naherutse ubwoko bwacu turi abanyagahayo ariko sinzi icyo baririye mahanga kandi turi n'abanyeshaka ariko sinzi icyo baririye mahanga ahangaha kabisa bamwe ni ukubariza amakuru gusa kuri telefone baremye amagurupe yo kubarizaho amakuru ariko adafite ikindi atumariye rero icyo nashishikariza abasore ni ugutabara ubwoko nta handi tuzagera hitwa iwacu atari murenge rero nibagwanire murenge dufite ingero nyinshi z'abantu benshi bibohoye kandi nabo bari mu buhunzi nk'uko natwe ntaco tubuze turi abasore benshi nibikoranye basange abandi hariya kandi tugifite naho duhagarara uyu warukira umwanya wo kugenda kuko bafite ababakira aba nibamara kuva hariya bose bizasigara bigoye ariko bari bafite ababakira bakagombye kugenda bakaramira abasigaye hariya haruguru ku musozi sawa mubyumve nk'ibyanyu mubikore mubikunze mubikorana umutima mwiza kandi muzabihemberwa erega ni ukwitabara nta n'undi muzaba mubikoreye sawa plaisir ejo bundi hari umupapa warasiwe ruguru arapfa bisaba ko akoregwa ikiriyo hano yari umuturanyi wanyu murahabaye muri bamwe babashije kubana nawe mu buzima bwinshi butandukanye bwa biriya bibazo birimo kubera iwacu noneho babaha ijambo ariko nyuma yo kubaha ijambo barongera kandi basa n'abari batse kandi murimo kuvuga amateka ye murimo kuvuga ubutwari bwiwe abantu benshi ntibabyakiriye neza mu bari baraho ndagira ngo mwarabibonye basa n'abababaye ese wowe ku giti cyawe nkawe warufite microphone wabyakiriye ute noneho umuntu aza akora imirimo yiwe nka kurya bibiriya tubwira ngo umuntu arangije gukora imirimo ye arazamugwa arahamagarwa kuko abayishije ikivi cyiwe nibwo rero ni urwo rwego natwe rero iyo umuntu yushije ikivi cye abasize devoir kubasigaye ngo bakomerezeho kugira ngo icyo yaharaniraga ari nacyo yazize bazakigereho naho iyo abantu bicwa bene urura rupfu bazize nyine akarengane abantu bakagenda bakabiterera aho ngaho abantu bakabikekeka abantu bakabigira ibyabo biba bisa no gushinyagura biba bisa naho uri mu mugambi w'abamwishe ariko rero ikigaragaza kuko
mwene so wapfuye waguye ku rugamba azize akarengane turiko dukorerwa ikigaragaza kuko turekone sibyo yakoze nuko natwe duhita twinjira tukakitinga wa mwanya tugakora akazi tukirwanaho kuko nibyo yakoraga kandi yarengeraga ababyeyi bose ndi yarengeraga nyina ndi yarengeraga umugore we gusa yarengeraga ubwoko bwose rero bishatse kuvuga ngo twese duhaguruke tuzibicuho cyazira ntware tugende twinjire mu myanya yabo twirwaneho kandi ngerageza gutanga message natanze message niheza urubyiruko ndetse ngenda ninjira no mu nzego zige zitandukana kugeza ubwo twinjiye wenda no mu gipastori mu kanisa turababwira ngo abapastori nimudufashe namwe muracyarimwe abakozi b'Imana bashoboye gukora umurimo hariya kandi umurimo hariya sukwirukanka nyine utabara hari nibindi nundi butabazi wokora woshikare wotekera n'abasori koma woshikariya naho nimbari hari aramatayu twasengeragamo kera mu buryo ashoboye twavuye kubakozi tubabwira ngo nibadufashe basansibiriza abasore baracyafite nibo bafite uruziruko rwinshi mu matorero basansibiriza abasore bababwire uburyo turimo turengana bababwira uburyo bwo kutabara mu buryo bwose batanga imyanya yabo bagatanga ifaranga bagatanga nibitekerezo buryo bwo gutabara ari bwinshi turavaho ngaho twabwiye ababyeyi nabo ababyeyi ndi twabasize abadamu mwabonye igikorwa abadamu bushize baheruka gukora ruguru nabo hari icyo bashobora kudufashamo kandi bakadufasha abantu bagabo babo hano kuko nabantu bagoye cyane bakabumvisemo ikintu kandi ubundi ari nabagore nabo baza bashaka gucuragurira ibitekerezo by'abagabo mugabo nimbagize igitekerezo cyo kuba yotabara mu buryo bwose umugore wenda akaba yomukubita n'inkokora niba dufashe mu buryo bashoboye kuko hari nabandi bari abari ruguru baradufashije mu buryo bukomeye budasanzwe kugeza ubwo bari basigaye barara mu kibuga cy'indege kugeza ubwo bari basigaye barara mu mbeho mu ndara n'abana bakora amahuduma y'urudaca kugeza ubwo bamwe baviriyemo barapfa n'intware ziriye n'intware tuzazandika mu mateka y'intwari zacu z'abanyamurenge barwanye bari hano batwirwaneho nuko twabivuyeho abasore bo ntitwa ni byinshi twagiye tubavugaho nanone ntitubasize nabo bagomba kwikangura bonyine bakikosora bagakora umurimo duhamagari uyu niwo murimo duhamagari ubu nyine nyuma y'uyu murimo harundi tutazi ariko uyu nguyu nurangira harundi wenda uzaza ndatekereza kuko azazaho umurimo wo gushimira abantu bagaragaje ubutwari n'imirimo myiza muri uru rugamba turimo gukwirwanaho ubona ariko icyakorwa kugira ngo izi mvugo zihindukemo ibikorwa umuntu bakangurira gutabara nje ntangara nimba ari uko ese n'abatarabona ntibazabumva kuko ibi bintu byabaye barahunze igihugu kandi abasore bari mu bantu ni ukwita ko aribo bateje intambara kubera kuko aho bari bahagaze igitinyiro cyabo n'urugomo rwabo hariya ruhavuye nicyo gihe abaturanyi babo barebye mu muhana babona hasigayemo abasaza bahitamo babona ko nta icyo botekereza cyose gukora ntabazocitanga rero aba basore bageze hariya kabisa babasha kuziba kiriya cyuho kandi nabariya basore bagiye batabaruka bagasubira mu myanya y'abariya bandi bariya bagiye badusiga hano ndimukumva bamwe bavuga ibintu bitajanye abandi bakavuga ibitajanye irari ryabo ni ukuja hanze ni ukugira gute bamwe urabona batanatwajije ariko ndababwira ngo nibikubita gashi bavi buzimu bajivunde kuko nta uzumenye yaja utazi yaja ntamenye yava hari iyi murenge niyo hatumye twitwa impunzi hano hari ahadahari sinzi n'izina twogira jewe nkababwira ngo nibahindukize ibitekerezo babanze bashakire ba nyina ubuturo babaha amahoro ibindi byose bazabigeraho ubutunzi babaja gushakira hanze
Kongo turyamye ku noro tujyanye ku nzahabo tujyanye ku biki izi imbaraga babirwa bazunguza hano baheka imizigo bagiye bakazimbisha inoro za Kongo rero nabwira abasore bose gutabara hariya kandi hari ibindi bintu nzambumvana ngo gumino ngo twigwaneho ta gumino nta twigwaneho twese hariya turagwanira ababyeyi ico kimwe baze dutabare tutitaye ku ijambo rimwe n'irindi baze gusa tugende azagenda gumino karagwanira umubyeyi twigwaneho we none umuturage uri mu nzu nibirangira gahitamo kuja mu mutwe wa gisirikare wa gumino turangije biriya bibazo byo kubonera ababyeyi aho batura azaje gukora igisirikare ca gumino kirahari ni cyacu c'abanyamurenge ariko uyu mwanya twari tukirimo kwigwanaho nayo mazina nashakaga kuyabasobanuriraho kuko hari bamwe babyitwaza ngo hari gumino na twigwaneho ariko gumino niwo mutwe wa gisirikare kwigwaneho n'abasivili atashaka kenera kuja mu mutwe wa gisirikare atashaka kenera kuja mu basivile zose nibyiwe bose ko baragwanira ababyeyi ico kimwe murakoze cyane hanyuma ahubwo ico kintu gitumye ntekereza ikindi kintu cagiye kigaragara cyane usanga iri ya ruguru bo bari kumwe babyumva kimwe baratabarana nta kibazo gihari ariko noneho waje gusanga ugasanga ino niho hari ibibazo niho harimo kumva ibintu ukuntu gutandukanye ariko ejo bundi noneho bihera no muri Amerika haza hari hasanzweho Mahoro Peace Association ari igihuriro ry'abanyamurenge harongera haza avuka niba rishaka niba ari gutuma umuntu yabyita mutuality naryo ngo nishira hamwe ry'abanyamurenge ese biriya bintu bibiri ni hari umumaro bidufitiye cyane muri bino bihe Mahoro Association na mutuality ntacho bitumariye tamumaro bifite ubumwe nizo mbaraga kandi ubumwe hari haruguru burahari twese nari numvise ubikoraho hariya muri cakiriyo twari turimo hariya hakurya cyari cagwema abagabo babiri umwe yarakora mu ruhande rumwe nyine yari umusirikare undi nyine yari umuturage kandi bose baguye ku rugamba rumwe babigwanirira umwe musirikare mvuze ni gumino umuturage mvuze ni uwo wundi niwe witwa twigwaneho kandi bose ni umunyamurenge umwanzi wawo duhiga n'umwe ariko kayoberwa ukuntu abantu bitandukanya batandukanya umuntu umwe sinzi amenya nabo aho bazabikura kugira ngo batandukanye umuntu umwe bamureme mu bice bibiri plaisir dutandukanyirize Mahoro Peace Association na mutuality niba nawe hari ukubizi cyabuza kubyumva urakoze kunsaba igisubizo cy'ayo magambo turi mu bintu bikomeye cyane numva ndasobanura iyo mutuality yindi ivutse ubuva ntayo nzizi kuko nta sinamenya n'izina ryayo n'imirimo yayo nshobora kuvuga Mahoro kuko niyo dusanganwe aho tugeze uruhare rwa mbere n'Imana uruhare rwa kabiri nitwirwaneho ruguru abasore urwa gatatu ni Mahoro urumva Mahoro ni ikintu cy'ingenzi kuko yahise ishorerana na twirwaneho n'abaturage ntabwo nubwo ari twirwano yahise ishorerana n'umuturage wese w'umunyamurenge uri iriya ruguru igenda ikurikirana ibibazo by'abarwayi bose abarwayi kubazi bagiye bakomerekera ku nani ku rugamariya rero ndumva iyo mutuality ni ntacyo nazi nasobanura kuko ntayizi sindamenya ni ikigamije sindamenya imirimo yayo ntacyo nayivugaho ariko rero icyo nshatse kuvuga no kutayimenya suko wenda ntayumvise ariko nabuze umwanya wo kuba naja ku matelefone na inite yanje ngo nze guhamagara ngo se iyo mutuality yindi niyika kuko mfite byinshi bingoye mfite simfite inite yo kubaza amakuru y'uko abantu babyutse haruguru ngo nimara ngire n'ibindi
ngire nifaranga zo kwivuza ngo nimara nsubire ngire nifaranga zo kuja kubaza ama mitualite ari mavuka none gusa icyo navuga niba ari yunganira mahoro kuko mahoro nta bikorwa bibi yakoze nimba ari yunganira mahoro ifite indi departement ikoramo ifite indi faze ya ifite urundi rwego nayo ariko kandi ari yunganira ni sawa ariko kandi nimba ari yirwanya ni cyaka kibazo nanone turacyafite ikibazo cyo kubona kuko umuntu afite umugambi mwiza undagatekereza undi mugambi wo kumusenya icyo kintu ngagira ngo nimba barashinze iyo mutualite ari ukugira cyangwa se ako kantu ari agasosiyasiyo runaka ko kugira ngo bunge umukono mahoro cyangwa se nabo baje mu yindi departement ariko kandi idufitiye inyungu twese rusange idashingiye kugira ngo irwanye mahoro idashingiye kugira ngo idusenye niba ariyo kudusenyaho ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye nubundi twagiye dusenywa na benshi bacu ariko ndibizabahira kuko munyamurenge turumwe kandi uzitandukanya natwe hazaruha kuko twe nitwenda kuva mu mugambi wo kwirwanaho tuzirwanaho n'umunyamurenge uzaturwanya nawe tuzongera tumutorere hamwe na mu mbaraga zacyunge cyangwa nishi dufite tuzabatorera hamwe n'abaturwanya ni henshi hage yakorego itsembatsemba ry'abanyamurenge urumva nimba hariho groupe nimba muri groupe y'abantu mukihuriza hamwe kwica indi groupe iyo tayari ni tsembatsemba kandi ibyo byose leta ya Kongo irabizi ndetse bimwe yagibigira mu ruhare jusqu'à nos jours nubu turakomeje gukorerwa itsembatsemba rero niba itsembatsemba ryarakozwe mu gatumba rigakorwa hariya za mu karere ka za Bibogobogo igakorerwa za Kisangani na za Rubumbashi ariko kugeza uno munsi bikaba bitaremezwa kuko turi gukorerwa itsembatsemba n'uyu munsi turi kwicwa umunsi ku munsi noneho na leta yo katurenganuye katurengeye nayo ibifitemo iri kubyunga umukono ibyo rero ndi kuvuga ko wenda ari ibihe turimo n'ibya bindi bya makundukize birashoboka nandi hage yakorewe gusembatsemba ntigemerwa mahanga ntagira icyo bivuga ariko kandi finalema byaje kwemerwa kandi arabikurikirana birarangira byitwa uko biri rero natwe twoye gucika intege gusa abadusize aho hage hakorerwa itsembatsemba hose gusa tugomba kuzirikana ibyo bintu tukaza tubibuka abantu baguye za Kisangani bakibukwa abantu baguye za Rubumbashi bakibukwa abantu baguye za Kinshasa bakibukwa abantu baguye za Gatumba bakibukwa abantu baguye za Bibogobogo bakibukwa aba bose bari gukorerwa itsembatsemba iriya bakaje kuri liste nabo bakazagera igihe bakibukwa ubundi turabona umwanya wo kubikora kuko turacyatwicwa ariko kandi turimo turirwana twizeye Imana kuko izaturenganura icyo gihe nitumara kubona natwe amahanga namara kutwumvira tukagira ijambo bakatwemerera kuko bakemera ko ari tsembatsemba turi gukorerwa icyo gihe wenda bizaba bifite umurongo mwiza ariko kuri none tibirakunda tibarabyemera ariko tuzakomeza tubivuge babyemere babyanga ariko tuzakomeza tubivuge tuzafa tubivuga tuzabaho tubivuga kugeza babyemeye rero icyo nsaba nukomeza kwirwanaho n'uburyo tsembatsemba ryakomeje ryabaye mu gatumba ryakomeje ryabaye mu bibogobogo ryakomeje ryabaye aho mpe partout se tuvuye kuvuga rirakomeje icyo tugomba gukora tuve mu bintu by'amahimba n'ibintu byo kubeshanya ngo turakundana ngo tura oya ubushize nahoze mbabwira ati ni usanga umuntu avuga ngo ndumunyamurenge nkundi murenge ndi kubabazwa na karengane kari iwacu warangiza ukaba wenda utofata umwanya wo gusengera iwanyu ariko ugafata umwanya wo gusengera processise ukaba utofata umwanya wo kubwira uwawe ngo natabare ugafata umwanya wo gusengera uwatabaye ngo agaruke atabandi hariya kuri rwa rugamba ukaba wenda nabivuga gute birababaje numva njye aramahimba kuba turi gusengera abatabaye ngo bagaruke tukaba turi gusengera processise tukaba turi gusenga ngo Imana ngo iduhe amahoro ariko kandi abo tugejeje kuri buri Imana ifashe wifashishije niba abo tugejeje kuri amahoro turi gusaba kuno nuko turababuza gutabara handi ko turabasengera ngo bagaruke abatabaye twarangiza tukirikaho processise urumva ko Imana
izafata ibi hari jambo mwene data yari yavuze ngo amahanga natwumva ngo kuri ya genocide twa yatondaguye muri imyaka yose yavuze amahanga ntazatwumva abasore bacu bataratwumva amahanga yumva umunyembaraga kandi hari ntambaraga dufite je nasaba abasore ngo ni batahe baje gushaka imbaraga hariya amahanga agira uwo bavugana ntabwo azapfa kuvugisha umuntu n'importe qui avugana n'umunyembaraga avugana n'umuntu ukomeye ntambaraga dufite ntibara ntitwo nta jambo turagira ubu nyine je navuga ngo abasore babanze batahe amahanga azatwumva nyuma y'abacu batwumvise ese abacu baratwihorera ngo abanyamahanga ni bazatwumva abacu babanze batwumve bagende baje hari ya ruguru murakoze cyane kumva no kubikora Saba rero nanje mu gusoza numva nta kindi navuga kirenze icyo wacu avuye kuvuga nanone ni ya Vince tukirimo yo kubwira abantu ngo dutabare ariko kandi ibyo bintu tumaze giye tubivuga hano kuri media tumaze giye duca hano kuri radio tubwira abantu ngo batabare twagiye dukoresha twagiye dukorana ibiganiro n'abantu hirya no hino tubabwira nyine akarengane dufite tubabwira ngo twirwaneho twitabare twirenganure twifashe ibindi ni hanyuma ariko tumaze giye tubivuga ubundi ntiducotse ariko kandi jewe nari kontekereza ngo noneho ndeke bano bantu bano basore barahangaha nariko reka mbwire abasore bose banumva babaye bakajurite barimo nanje ngo dusubiririya nanone ga tubasigire twebwe mukuri kugaragara ntitware tukirabo gusubirira haruguru ngo tuje gutabara ariko kubera kuko abo kadutabaye bashize amatwi nani ibiti mu matwi batwima amatwi ndumva ko nta kindi kigeretse kuco twavuze twokongera kandi kuvuga ahubwo icyo nshishikariza abacu basa n'abagifite utubazo two kudukomere nibagire vuba nibivuze vuba naje ndacyarimo nivuza ariko rimwe ndi mukubagiga uburibwe kubera kuko hari uburibwe bunini buri mu mutima kwivuza tumaze kurenganurwa ukomezeho nibirebire ntabwo no kwivuza mu mwaka umwe ngo nkira ariko kandi sinumva kuko norindira icyo gihe cyose kiri kumwe n'aba basore nyine basa n'abaho batatwumva kaho turimo kuja mu kwa mama se cyangwa mu kwacu kumva kuko nabwira abantu bose bamaze kugirira ibibazo ya ruguru ngo dusubireyo twihete kandi dusige abantu tugende Imana izabidufashemo tubona amatike dutahe Murakoze ababanye natwe mu kiganiro abagikurikiranye mwebwe mwese turabashimiye hanyuma abatumirwa bacu namwe turabashimiye rwose ku musanzu mubasha gutanga kuri uno munsi kandi twizera tudashidikanya ko ibyo muvuze hari ico bizungura mu mitima ya benshi kuri microphone mwari muri kumwe na Tebuka Juste abatumirwa bacu mukomeze mwihangane kandi Imana ibafashe mukire vuba nibyo tubifuriza hanyuma mwese mukomeze mugire ibihe byiza